Changanyikisha mapepo, umva, changanyikirwa dayimoni. Elo sile maune ngandalowa. Nguyu rero mambreka, umva rero, ayiwe Mana yo mu ijuru we, Mana yo mu buturo bwo mu ijuru we, We Mana we, tanguna sile marumba ya zuwa nganda ya simwali nganda. Muriro, muriro gwa Rurema gwa nashonoka e, muriro, muriro, muriro gwa nashonoka e. Tegera inanga, umva, cucuma gusa wamfuma ibintu byose ubihondahonde. Yesu Kirisita aje kuzegeranya, arahonda, arahonda ibyarabaye amagufwa, ibyigize ingutu, ibiremereye, ibimeze nk'imisozi. Yesu Kirisita aje kubikuraho. Yeah! Yewe, yewe, wewe wabuze urubyaro, itegure, uyu mwaka uraheka. Yesu Kirisita afite urubyaro. Itegure, itegure. Iki kibazo cyabaye ingutu. Urabona, urabona, urabona ibyo Imana iri gukora. Melo singandala olombia onokitemano. Ariko Mana we, nongisalomana aimable, aimable mana, ndagira ngo urabizi ko afite ubukwe, ibintu ko Halo! Mariage bimizala kastimendambu wandanda olombiza. Umva, umva, cucuma mabreja wamana ituye mu buturo bwo mu ijuru we, turagutumye Mana. Zimwe zagendeye Tanzania, Mana we, layisi, layisi pombe ma, ariko wajuru ngize gute sha? Tuzabona itwariza Imana mu ijuru yemewe, zimwe zagendeye ku rugamba yemewe. Tuzabona butotomana aherutse kudusiga, amarembo niyugururwa we. Shimwa Gorigota, shimwa musaraba nkunda, shimwa wamva nziza we, cubahiro n'ikibi cyawe. Muri aya materaniro tugiyemo, wemere uzubane natwe Mwana, dukoresha ibikomeye. Bazokurikirana kino gitaramo, hazumvikana ubwiza bwawe no gukomera kwawe. Sandi kuko wemeye kubana natwe. Ijuru nirimurike ku mucuranzi, ijuru rimurike ku ndirimbo, buri kintu cyose kiri bubere hano kiza kigusingiza mu izina rya Yesu. Imuve mbabwire igizina rimwe, izina ry'Umucunguzi Yesu, izina riryoshe riruhurindushi rikamari mibabaro. Imuve mbabwire iby'izina rimwe, izina ry'Umucunguzi Yesu, izina riryoshe riruhurindushi rikamari mibabaro. Nimuve mbabwire iby'izina rimwe, izina ry'Umucunguzi Yesu, izina riryoshe riruhurindushi rikamari mibabaro yose. Nta zina usibye izina rya Yesu Kristo rizarimara indushe n'imibabaro. Niyegereje umukozi w'Imana pianiste Aimable, dufatikanyije muri uru rugendo rwo kuramya no guhimbaza Imana yo mu ijuru, kubera kuko Imana idutijije, Imana iganza. Hari akaririmbo kamzukiyemo kavuga ngo: Ndi hafi kurangiza urugendo rwanjye, asigaye gato maze mbone Yesu we, nta mpamvu yankura mu murimo. Ubwira abahaye gusubira inyuma we. Imibabaro yo muri uru rugendo we, ibyiza tuzabona mu ijuru. Ndi hafi kurangiza urugendo rwanjye we, hasigaye gato maze mbone Yesu we, nta mpamvu yankura mu murimo we. Ubwira abahaye gusubira inyuma we, imibabaro yo muri uru rugendo we, tihwanye n'ibyiza tuzabona mu ijuru. Ndi hafi kurangiza urugendo rwanjye, hasigaye gato maze mbone Yesu yewe, nta mpamvu yankura mu murimo. Mubwira abaraye gusubira inyuma yemewe, imibabaro yo muri uru rugendo we, ni ukuri kw'Imana tihwanye n'ibyiza tuzabona mu ijuru. Sile bari de mari bango dans l'affaire de Jine Malwa. Uriteguye se? Ndi hafi kurangiza urugendo rwanje we, hasigaye gato maze mbone Yesu yemewe, nta mpamvu yankura mu murimo. Ubwira abagaye gusubira inyuma yewe, imibabaro yo muri uru rugendo yemewe, ibyiza tuzabona, ayingo ibyiza tuzabona mu ijuru. Alo, ni ukuri kw'Imana, ndi hafi kurangiza urugendo rwanje yemewe, hasigaye gato maze mbone Yesu we, nta mpamvu yankura mu murimo. Mubwira abagaye gusubira inyuma yemewe, imibabaro yo muri uru rugendo yemewe, ibyiza tuzabona mu ijuru, ibyiza tuzabona mu ijuru. Alo silema lobi ya doveri dimani bonde la siwa utamuka biti tugende. Humura, Yesu ari bugufi kuza, kandi yasize avuze ngo uzaza nta gitinze. Ndi hafi kurangiza urugendo rwanje, sigaye gato maze mbone Yesu. Bina love kasine baridiwa jonome garde boy. Fatwe ufatwa huri wamukomeza ufatwe, kubera kuko hari ikintu Imana iri bukore muri aya masaha. Somela riba Bema Novela simwe uzagezae no kugira umutima utababarira, uzagezae no kugira umutima utababarira, uzagezae no kugira umutima yewe utababarira, uzagezae mugenzi we. Mana we alimwa sikari bandala rimwe tambona baiwa, ugenda uhamagare abari abanzi bawe ubababarire, uzagezae no kugira umutima utababarira. Alo talambisa langu wandi mwizala kati metalabai sheni meri mwana tukikubite ku mutima we, tukavuga uti ndakome, Ukikubite ku mutima nawe. Numvise ibintu uko bipanda birapanda. J'ai nommé la zombre de Kasine Maloa. Iby'ukuri Imana y'imbabazi we niyo yatanze Yesu ngo apfe we. Iby'ukuri Imana y'imbabazi niyo yatanze Yesu ngo apfe we. Zamura Yesu, zamura Yesu we, niwe mukiza w'abantu we. Zamura Yesu we, zamura Yesu we, niwe mukiza w'abantu we. Kuli kuli Mungu ye mwikefo ye, yekatuma Yesu akafwa ye. Kuli kuli Mungu ye mwikefo, yekatuma Yesu akafwa ye. Inua, inua Yesu we, inua, inua Yesu we, ndiye Mwokozi wa watu we. Tege. Inua, inua we, inua Yesu baba, ndiye Mwokozi wa watu we. Inua, inua baba, inua baba ye, ndiye Mwokozi wa watu we. Inua we, inua we, inua baba ye, ndiye Mwokozi wa watu ye. Hari impamvu zintera kuririmba ye, nizo ngira ngo mbabwire muri make cyane. Tege. Izo mpamvu zintera gutambira Imana yanje we, izo ngira ngo mbabwire yemewe. Uwo Yesu yankijije ibyaha ye, ampa agakiza nta kiguzi nasabye we. Uwo Yesu yangize umuvugabutumwa nta kiguzi nasabye we. Hari impamvu nyinshi zintera kuririmba ye, izo ni zimwe mana zintera kuririmba we. Sile malombi ya siwaridwa. Umva uko yavuze. Ninde wari wabonye intumbi y'inyoni yaguye ku gasozi ngo yicwe n'inzara, ngo niko utazapfa ngo wicwe n'inzara we, niko utazapfa we ngo wicwe n'inzara we, niko utazapfa nawe. Humura, humura nubwo waburaye rino joro, ariko nimugoroba urongera urye. Nubwo utabonye icyo kunywa mu gitondo, humura, humura saa sita urabona ibyo kurya. Ninde wari wabonye intumbi y'inyoni we yaguye ku gasozi ngo yishwe n'inzara, niko utazapfa ngo wicwe n'inzara we, niko utazapfa ngo wicwe n'inzara we, niko utazapfa ngo wicwe n'inzara we. Alo, Mana ya Israheli we, bimizala kati mendambu wandanda olombiza. Umva, umva cucuma. Mabreja, wamana ituye mu buturo bwo mu ijuru we, turagutumye Mana. Zimwe zagendeye Tanzania Mana we, layisi pombe ma, ariko wajuru ngize gute sha? Tuzabona itwari z'Imana mu ijuru yemewe, zimwe zagendeye ku rugamba yemewe, tuzabona butotomana aherutse kudusiga, amarembo niyugururwa we. Tuzabona itwari z'Imana mu ijuru we, zimwe zagendeye Tanzania babaye. Alo, alo, atumwisalanga simre de patiwa. Tuzabona Magufuli we, amarembo Mana we, changement contrôle ni ukuri kw'Imana. Tuzabona itwari z'Imana mu ijuru yemewe, zimwe zadusize kera kose we, Tuzabona intumwa Pahoro, tubona intumwa Eliya we, amarembo niyugurugwa we. Tuzabona Pahoro we, tuzabona intumwa Eliya, amarembo niyugurugwa we. Alo, alo, alo. Tuzabona intwari z'Imana mu ijuru we, zimwe zagendeye muri Kenya mana we. Tuzabona Kazungu mana wadusize Gasarani, amarembo niyugurugwa we. Tuzabona intwari z'Imana mu ijuru mana we, zimwe zagendeye no mu Rwanda yemewe. Tuzabona Rujogote wadusize Nyabiheke, amarembo mana niyugurugwa we. Umva wamana ituye mu buturo bwo mu ijuru we, arosi metanda la limwanda ya sokine. Aiwe, mimi silijui, naomba unipe jibu e. Alo, alo, alo. Majina ni mengi ya kila jina we, kuna majina ya baraka nayo ni majina e. Naomba tafsiri ili ya jina la Ayubu, mimi silijui, naomba unipe jibu e. Ariko we, uwo mugore wewe aramubwira Yobu ati we, watutse Imana Yobu we, maze nawe ukipfira we. Yobu aramubwira ati we, navuye mu nda ya mama nzasubira mu nda y'isi, zose zatanzwe n'Uwiteka we. Umva Imana yewe, umva Imana we, umva Imana, umva Imana nuko. Tege! Aiwe! Hano gashi atari kalamuye, hano hashi atari kalamuye, hano hashi atari kalamuye, abababaya. Mana we, moyo we, dumisa la parte di veridimo. Shimwela ngonda mbua nduwasike kirima pine vera. Mungu ni mwema e. Tarumbisi ni Mungu asiyeshindwa e. Hakika e, Mungu wangu ni mwema e. Alo, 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 alo. Hakika e, Mungu ni mwema e. Ni Mungu ye asiyeshindwa e. Hakika e, Mungu wangu ni mwema e. Hakika e, Mungu wangu ni mwema e. Ni Mungu asiyeshindwa e. Ni Mungu we asiyeshindwa we. Moyo, moyo. Halo, sile mari de voyadiwa. Dimisa la carte di metandala. Va kuri ico gitanda uryamyeho mu izina rya Yesu. Waba urwaye bwabaye karande we, turagusezereye kubw'imbaraga z'Imana duhabwa na Mwuka Wera. Va muri iyo bomboni kubera imbaraga z'Imana no gukomera kw'Imana. Ako kazi kabaye karande kananiwe kuboneka, nikaboneke mu izina rya Yesu. Ibyo byananire gutsinda ubitsinde mu izina rya Yesu. Kugira ngo Yesu ni igitangaza. Ari Umusamariya w'impuhwe wahuye n'umuntu wakubiswe, amugirira imbabazi aramukiza we. Ari Umusamariya w'impuhwe we wahuye n'umuntu wakubiswe, amugirira imbabazi aramukiza. Mana we, utabare hirya no hino isi yose ahari intambara uhagaragare. Uwarehemu watu wako Baba ye. Dunia hii Inatusumbua sana we, kimbilio letu ni wewe, Mungu wa vizazi vyote. Kimbilio letu ni wewe, Mungu wa vizazi vyote. Dunia inatusumbua sana we, kimbilio letu ni wewe, Mungu wa vizazi vyote. Kimbilio letu ni wewe, Mungu wa vizazi vyote. Wibuke mana amasengesho basogokuruza basengeye imurenge we, amajoro menshi bapfukamye mu mazi, ibyo byose mana ubyibuke. Wibuke mana amasengesho we, basogokuruza we basengeye imurenge we, amajoro menshi bapfukamye mu mazi we, ibyo byose mana ubyibuke. Utwibuke mana we, urengere mana, urengere, urengere murenge wa mana, utabare wa mana. Delozivarasikarimo. Tumaze iminsi tukuvugira muri ubu butayu, dukeneye kukuvugira mu misozi y'umurenge we. Ayi mana we, mana ya Israheli. Muririmbyi yaravuze ngo dore nshize inzira zibiri ngo imbere yawe, inzira y'ubugingo n'inzira y'urupfu we, ngo wihitiremo we. Nuramuka udahisemo Yesu we, mu ijuru nta rungu ryawe bazagira we. Yuzuye ibihume byahumiye iyi si, abazamuwe kubwo kwizera kwabo baririmo we. Mwami Yesu we, Mwami Yesu we, byiringiro bizima. Curanga sepeni Delo simeri banda ya sokineva, yuzuye ibihume byahumiye isi, bazamuwe kubwo kwizera kwabo baririmo we. Yesu muzima we. Dengu na Zolambia ono mwine nganda ya sikari banda la simu Lonve ya sikani meridi Dimi zalari metanda ya zonge. Mwamuguzaza kujana itorero we, mwamuguzaza kujana abo wacunguye we, natwe we mwami we tuzadusige we, uzatujane mu bwami bwawe we, natwe we mwami we tuzadusige yemewe, uzatujane mu bwami bwawe we. Mwamuguzaza kujana itorero we, mwamuguzaza kujana abo wacunguye we, natwe we mwami we tuzadusige mana, tuzadusige mana we, tuzadusige mana we. Igitaramo cyari gishushe baramya Imana ibihe byose we, igitaramo cyari gishushe we baramya Imana we ibihe byose we. Inama mw'ijuru iraterana bashaka uburyo we boducungura, abura n'umwe keretse intare ya Yuda Yesu we aritanga we, abura n'umwe keretse intare ya Yuda Yesu we aritanga we. Uri incungu mboneramo amahoro ku bwawe we Mwami turiho we. Uri incungu mboneramo amahoro ku bwawe we Mwami turiho we. Uri incungu we mboneramo amahoro mana pima silevari de monanga ya sikaribina oto jengu na mauda silebari de munungunu banda mizima ya sokine variwa ariko mana we dimizala simwekaya imbere yacu n'ibyishimo bisawe abagusenga ntacyo bazabura we nyabunamana duhindukirire utwuzuza urukundo we. Imbere yawe n'ibyishimo bisawe abagusenga ntacyo bazabura we nyabunamana duhindukirire utwuzuza urukundo we. Mana yacu dukunda yera we koherereza abamarayika yemewe koherereza umwuka wawe we Yesu Kristo ngwino we. Naho umwijima wazuka tuyobya we utuganisha ngo inzira ije imuhero we turatabaza Imana y'amahoro izitumurikira we. Naho umwijima wazuka kuyobya ukuganisha ngo inzira ije imuhero we turatabaza Imana y'amahoro izitumurikira we. Mana yacu dukunda yera we koherereza abamarayika mana we koherereza umwuka wawe mana we Yesu Kristo ngwino we. Regera umukunga hasigaye twinjire mu maitaje ya mbarimbari. Wowe aho uri icyifuzo cyawe gishire ku mutima wawe ugishire no mu bitekerezo byawe. Tugiye gutarama imukunga tunasenga tuja kumusozo tukubwira ngo wewe ikibazo rituka. Uyu mukunga ni ambulance ije kugutabara. Uyu mukunga ni ambulance ije gutabara ikibazo ufite. Yesu Kristo amanuke mu byawe agutabare kubera kuko ni ushoboye. Twebwe taco twokora ariko Imana yo mu ijuru hari ico yokora kandi ndabyizera kuko hari ikiri bukore. Tegera. Yesu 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 mujima. Wakuki ubaki yonkugewe urakora iby'ubupfapfa rwose we dore utuye imusozi kandi ntamaza ibyo ukora biratuyobera dore utuye imusozi kandi ntamaza ibyo ukora biratuyobera no wakuki ubakiyo nkugewe urakora iby'ubupfapfa rwose we dore utuye imusozi kandi ntamaza ahantu ibyo ukora biratuyobera we dore utuye imusozi kandi ntamaza ahari we ibyo ukora biratuyobera dore utuye imusozi kandi ntamaza ahari ibyo ukora biratuyobera. Umva uko Imana yabashubije we sile malombi ya zongi na ridema ya topa ibamba manguna simela ribanda wamana we wamana we. Iki gitaramo turahumurije imitima ibabaye ma iki gitaramo mana. Turahumurije imitima ibabaye kugira ngo ugaragaze imbaraga zawe. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa babaye. Msingi bora ni Yesu, jenga juu ya Yesu. Tusipojenga juu ya Yesu, kazi zetu zitapungukiwa babaye. Msingi bora ni Yesu babaye, jenga juu ya Yesu babaye. Msingi bora ni Yesu babaye, jenga juu ya Yesu. Mana we asilengu na udimu alanganda ya zuwine malombia. Afrika yacu yuzuyemo ibibazo we, Aziya nayo yuzuyemo intambara we, Uburayi na Oseaniya we, imiruho nabirabarembeje yeme. Amerika nayo si paradie ubwanje we narayiboneye. Yesu arakomeye we. Muvuge byinshi mu byo yakoze we, naho nje ubwanje narayiboneye we. Yesu mwiza arakomeye we. Zamuka umukunga papa, changanyikisha mapepo umva, changanyikikwa daimu kalo sile maune nganda lowa nguyu rero mambreka umva rero aiwe mana yo mwijuru we, mana yo mu buturo bwo mwijuru we. Mwana we tanguna sile marumba ya zuwa nganda ya simwali nganda. Muriro gwa rurema gwa nashonoka e. Muriro gwa nashonoka e. Ibuka wankongi umuriro we. Muriro we, muriro we. Muriro gwa rurema. Tibuka. Alo. Eliya na magala e. Muriro gwa rurema. Shine masongi na lawanda ya sokile ba. Tegeri inanga umva cucuma gusa wamuma ibintu byose ubihondahonde. Yesu Kristo aje kuzegeranya, arahonda ibyarabaye amagufwa, ibyigize ingutu, ibiremereye, ibimeze nk'imisozi. Yesu Kristo aje kubikuraho. Yewe wewe wabuze urubyaro, itegure uyu mwaka uraheka. Yesu Kristo afite urubyaro, itegure. Iki kibazo cyabaye ingutu. Urabona ibyo Imana iri gukora. Melo singandala Olombia onokite mano. Ariko mana we nongiza lomba. Aimable man. Ndagira ngo urabizi ko afite ubukwe. Ibintu ko halo mariage. Solambre de katime dova yangaya. Aiwe hungabana dayimoni uhuye n'ihungabana, uraharibitse mu mutwe, haribika dayimoni. Po. Chup. Aiwe mwami wanje we. Umva dayimoni. Kunga imbaraga z'Imana no gutabagwa kw'Imana. Wakibazo we riduka, wangwara we hunga wabaye karande, wakibazo we hunga mu buzima bw'umwana w'umuntu. Bima boneka. Oh, matatizo ni gani baba? Tutahije abera bose ma ubagirire neza aho baherere. Abo mu gicaniro na kabiri bose ndabatahije. Visionnaire Kiriki missionnaire East Africa Community. Pima l'office la rimwa Colombia ndoa. Wamana we ubwiza bwawe ni bumanuke ugera ku kibazo cya buri wese udukurikiranye, ugere ku kibazo cya buri wese waze kwifuza kwiwe. Abakene ubatabare, abagwayi ubatabare, abafite ibibazo ubatabare, n'abakire nabo bibuke baza barara mu bintu byinshi baba batekereza, ubarengere. Belombi yasomwe na olangi ya dova nganga nganga talo silema onongia. Ariko kibodi we wamana yaremye sente urema umuzungu arema sente palo divina lombi yangu. Maombi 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 Mungu anayajibwe. Mutegere gusa mwumve mabra ikarange duceceke akarange gusa. Ariko wa mukobwa uzoshakwa nawe mabra ufite prusa melor umva ibintu bizokubaho bila silengo lomba ya zuwene mwa nganga nganga talo ungabana yewe wa dayimoni wabaye karande ku buzima bw'umwana w'umuntu. Zinguka vimbere bugingo tege umva ibirino selombi na okala chenguna mauzi mwalambu wa ndimbre de kasa tayijerevera gafasi uramwiba ko turazi iyo ngiyo pima mwumva ibiba muri kino cuma, mwumva ibyabisohokamo mutegere. Noneho kiravuga nk'umuntu. Mugoroba umwe tuzotara amasenti kubaze ngo ni amaki izivuga ibintu ukabura iyo werekera. Halo tegera ai, nimerudi nyumbani nikiwa na furaha kubwa baba. Alo melabrete kasine malonginda. Wewe uri mu kazi, wewe utwaye imodoka wakurikira kino gitaramo, wewe uri mu kazi wakurikira kino, nigihindure ibikomeye ku buzima bwawe. Wewe aho uri hose, uri muri saro, uri he, tegera. Umva changement contrôle visite alors melongi na osalambwa. Visionnaire wigichani pima longiza la mwa moyo we aiwe moyo molongina. To Yesu Kristo aganze mu buzima bwawe. Amen.